si kenshi mu buzima bwa muntu arota inzozi ngo zibimpamo. Gusa hamwe n'indangagaciro yatojwe n'ababyeyi be, Beato Uwamariza Habyarimana wakuze yifuza kuzakora mu rwego rw'imari, yabashije gukabya inzozi ze kuri ubu ni Minisitiri w'Ubucuruzi n'Inganda mu Rwanda. Mu kiganiro igihe iherutse kugirana na Minisitiri Beato Habyarimana w'imyaka 46 y'amavuko, yavuze by'umwihariko ku rugendo rw'ubuzima bwe ndetse n'indangagaciro yumva zishobora kuranga by'umwihariko abakiri bato kugira ngo bazabashe gukabya inzozi no kuzavamo imiryango yabo n'igihugu cyabo kibifuzaho. Muri uyu mwaka mfite imyaka 46, niyo nsuzuza mu mezi ataha. Kuvuka navukiye hanze, navukiye muri Amerika, ariko bitewe n'akazi ababyeyi banjye bakoraga kubyo twagiye tuba mu bihugu bitandukanye. Ku buryo rero igice kimwe cy'amashuri abanza nakize mu Bubiligi, hanyuma ikindi gice cy'amashuri abanza nakize Kanombe hano i Kigali. Nahisemo kwiga ekonomike nyishaka. Cya gihe abana baba batangiye kurangiza primaire bakavuga ati urifuza kuziga iki, ubundi kera wahitagamo ibyo uziga nka bitatu. Njye nabwo ndashaka kwiga ekonomi. Niyo nashakaga kwiga. Numvaga ko n'ubu nari nkiri muto, ariko numvaga ndamutse nize ekonomi nazatuma sogokuru abasha kuyagira ikintu afata kijyanye n'imikorere kisumbuye wenda kuba yagira nk'inzoga nko mu gitondo akajya guhinga cyangwa se akagishumba akajya guhinga, ahubwo yagira imibereho yisumbuye. Nuko nk'uko muri iyo myaka numvaga ekonomi, bituma rero nyiga mu mashuri yisumbuye, bituma kandi nyiga no muri kaminuza. Kaminuza nayize muri Kaminuza Nkuru y'u Rwanda, National University of Rwanda, Economy Public. Hanyuma nagiye kurangiza kaminuza, numva ku bwanjye numvaga nifuza kugira ngo njye mu bijyanye no gushora imari ituma abantu bashobora kuba babyara umusaruro, ku buryo nubwo numvaga nifuza gukora mu bigo by'imari ariko nifuzaga byandi bijya mu iterambere. Ku bw'amahirwe nk'uko nabyifuzaga niko byagenze, natangiye nkora muri Banki Populaire. Icyo gihe rero byari banki y'abaturage ifasha abaturage kujya mbere, yari ikiri sako, ku buryo nakozemo kuyivugurura, twabonaga ko ari nko kuyivugurura. Ariko nundi nakomeje gukora mu bigo by'imari, nakoze muri icyo, nakoze mu Gaseke Bank, nakoze muri Bank of Africa, iyo ni banki nyafurika. Ariko nagiye hano mu bindi bigo, hari ikigo nakoreye cya Bill and Melinda Gates Foundation, bijyanye no gushaka gufasha abantu kubona gushyikira imari ariko ku bantu bafite ubukene bwihariye, it's access to finance for poor. Nakoze no mu kindi kigo cy'abanyamerika kijyanye no na SACCO n'ubusanzwe, ariko cyari gifite imikoranire na Banque Populaire. Ndi umukristo, igipimo cyo n'Imana ngira ngo ikimenya, ariko mfite ukwemera kwanjye mu Mana, kandi numva kutumye mbuwo ndi uyu munsi. Ngira ibintu nkunda gusoma cyane ku buryo nkunda gutunga ibitabo byinshi. Ikindi ngira umwanya n'umuryango, ni ikintu kidasimburwa, niho umuntu avana imbaraga zo kubaho. Ikindi nkunda gukora iyo naniwe cyangwa se mfite stress, ndateka. Nkunda guteka, iyo ntetse ndaruhuka. Nkunze gusoma ibitabo by'abantu bakoze impinduka mu bijyanye n'ubukungu. Nkakunda no gusoma abantu bafite ibyo bavuga ku bijyanye na finance management, uburyo bwo gucunga amafaranga kugira yabyazamo umusaruro. Hanyuma nkakunda gusoma ibijyanye n'imibereho y'abantu, by'umwihariko umuryango, la famille. Nabyo ni ibintu nkunze gusoma kugira ngo numva ari ibintu binshishikaje. Nabwira nk'abana igitabo kijyanye n'uburere bw'abana cyitwa Transmettre l'amour, une éducation à l'écoute de l'enfant. Ni igitabo cy'umuntu wanditswe na Paul Lemoine. Ni igitabo ubona ko kiri mu bitabo byampinduye, bigatuma uburyo mvugana n'abantu bihindura. Nakuyemo ko iyo umuntu afite imyitwarire itameze neza, akenshi haba hari indi mpamvu. Aho kugira ngo umufungirane muri iyo myitwarire idashoboke, kivuga ngo umuntu ntashoboketse, shaka impamvu iri inyuma, kuko nukemura ya mpamvu nawe arajya ku murongo. Bityo rero ntutakaze icyizere mu muntu muri kumwe. Abantu bakiri bato bajya basoma,
bajye basoma nakagarukire kubyabona ahubwo niyumve n'ibyahandu ko bimera icyo ni cyambere cya kabiri nibiza kugira intumbero ntago bisaba imyaka n'ukire mutagira intumbero ukumva hari ikintu umva ukomeyeho ariko mukure byo kintu ukomeyeho uzarebe ngo kigiriye ndakamaro mugirona ko kigiriye nabandi akamaro azaba ari ikintu cyiza mugiye ikintu kikugiriye akamaro wowe wenyine wenyine nk'inyungu ntekeza ko ari ikintu yakongera kareba ariko mu gihe intumbero avuga ati iki kintu nifuza kugeraho cyafasha nde kiramfasha gifashe nabarunaka benshi iyo ntumbero azayikomeza kuko nta kidashoboka mu gihugu turimo ufite iyo ndoto nziza nzi kuzabona environment yagufasha kugira ibyo ugeraho ushobora kutajyaho neza kucyo watekerezaga ariko ikibi ni ukutagira indoto hari umuntu nkunda cyokoze yitwa Jeff Weiner yabaye CEO wa LinkedIn ni umuntu wa hafi ariko mu mateka ye uburyo yahinduye ubuzima bwe icyerekezo cy'akazi yakoraga akemera kwinjira mu kintu atatekereza kandi yakijyamo akaba successful mbona ari umuntu yakwigiraho kuko n'umuntu wemeye kuba guhura n'ibyo atatekerezaga akavuga atari kureka niyizere nta kintu nabasha kugeraho ari mu bantu mbona umuntu yagira ibyo yigiraho byinshi n'uburyo ndetse ahura n'abantu aganira nabo uburyo acharenjinga abakozi bakorana ubona harimo byinshi umuntu yamwigiraho urwego rw'imari mu Rwanda rwateye intambwe ikomeye muri iyi myaka tuvuge 12-15 ishize kuko bagerageje kugira hirya no hino ku Banyarwanda icyo ni ikintu kitari kiriho ugiye mu myaka 20-25 ishize wabonaga inzego z'imari ziri hamwe na hamwe zikagerwaho n'umuntu wifite ubona hari ikitambwe ikomeye twateye kuba n'umuntu hirya kure yabasha kugera ku mari ariko navuga ntaracyari urugendo rwo gukora urwa mbere rwo kujyana na tekinoloji igezweho kuko ubona ko hakiri byinshi byo gukora kugira ngo uwo ari we wese abashe kuba yabasha kugera ku mari ko atagombeye kuzenguruka ahantu henshi icya kabiri ku gutanga serivisi z'imari mu mvugo yoroheje ku buryo uwo ari we wese utibanze ku mashuri yize cyangwa se ku ndi mavuga ashobora kuyagana ikigo cy'imari agasobanukirwa n'ibyo bamubwira atagombeye umuntu umusemurira numva nacyo ari intambwe bagomba kugeraho ikindi mbona ni uko inzego z'imari zagombye kwegera abatoya umuntu agatozwa kumenya uko umuntu yizigama akiri muto akamenya iyo business spirit ukumva ibyanye n'imikorere ibyara inyungu umuntu agatangira kwisongerwa akiri muto hagiye ubona abana bategereza ko ababyeyi bose babakorera ariko niyo mitekerereze batarayigeraho ni byiza rero ko nk'ibigo by'imari bigira nk'izo campaigns zigenda zikabegera kugira ngo ubashe kumenya uburyo bikoresha agaciro k'amafaranga uburyo bwo kuyazigama uburyo bwo kwiteza imbere umwana akabitangira akiri muto kugeza akuze icyo gihe rero urwego rwa minicom yadukorana ku buryo butagoranye uwo mutima w'ubucuruzi nawe uba wumva